abana benshi ifite abakunzi benshi ifite ibikorwa byinshi mu gihugu aperi FC aperi FC abakunzi bawe tukuri inyuma ano turi kumwe n'umufana wa aperi yitwa Uwimana aka Nyiragasazi turi hano muri ubusabane bwa Honorable Fan Club aperi uyu mwaka urayibona ute Aperi y'uyu mwaka ndayibona neza na ekipi ya Gazeneza na ekipi ya Garuye abasore b'abanyamahanga abana b'abanyarwanda nabo barimo ni imvange ariko twagira ngo dukore ikintu bita changer musobanukiwe mwese icyo bisobanuye mu Kinyarwanda ni imvange mbese nimba twarafashe abakinnyi b'abanyarwanda n'abanyamahanga tukabavanga kwagira ngo umupira mu Rwanda uryohe kujya utiye duhura n'abakiye batumeze neza nidusohoka muri Champions League cyangwa se muri Sekafa tuzabe tumeze neza nukuri nizeje abafana bose mu Rwanda abafana PFC yuko igikombe tuzakijyana yaba Sekafa Kagame Cup yaba Champions League yaba champion haraba abafana ba Rayon Sport bavuga ngo nubundi APR ntaga indege zazima Dore ko ngabafana ba Rayon bafite turufu ko batagiye guhera mu majonjora yibanze muri Confederation Cup APR zakina imikino ibiri y'ijonjora wowe urabibona gute ikipe ya APR ubona hari kizageraho uyu mwaka Ikipe ya APR nzi neza ko igomba kugenda igashwanyaguza ikarenga n'amajonjora uriya mwenye resport yagezeho natwe tukawuharanira mpaka tuwugezeho rero ibyo bareyo inkwe ndikubise umukeba uyirenza urugo nibyo nshaka kubwira bareyo ndagira mbabwira yuko APR nayo ishobora kwijajara tukagera muri uriya mwenye resport yagezemo kiba ko resport nidakoresha imbaraga ikoresha ishema ry'abanyarwanda iharanira ubwenegihugu bw'umwana w'umunyarwanda nago uriya mwanya nabo bazawugeraho birasaba gurana ekipi imwe gusa ikagera mu majanjoro niba ramuka badakoze ikintu bita tactique guharanira ishemwa n'ubumwe nabo bashobora kutagera muri uriya mwanya w'amajanjoro ikipe ya peri ku itariki 12 ifite urugamba rutoroshye n'ikipe yatwaye igikombe cy'amahoro Rayon Sport Super Cup Super Cup urayibona ute wowe ku itariki 12 Jewe morale yanje bitewe n'abakinnyi mfite motivation ukuntu twabibonye imyitozo warayibonye abafana bari barababonye ahubwo ndabanza nkangurire cyane abafana ba PFC bagomba kwitabira bakaza ari benshi bakaza birukanka ari benshi cyane bakagura amatiyakiri kanywa amatiyatangiye gutangwa ku buryo stade tugomba kwizura Rayon Sport karebera match mu biti nkuko nabivuze ku mukino wa mbere w'imyitozo igitangira bakitwereka abakinnyi b'abanyamahanga ndagira ngo rambwira abafana ba PFC bose bari mu rugo aho bari hose mu mpande zose z'igihugu bazaze bitabino mukino ni karibu turashwenya guza twiteguye kubera ku mukino mwiza uryoshye twiteguye kubita Rayon Sport kuri Super Cup dutwara igikombe cya Super Cup tukata twinjira mu marushanwa tukagera muri champion tumeze neza na mutima mu bindi abanyamahanga baje muri APR babonye te ku munsi abanyamahanga baje muri APR cyane cyambere nabonye umuzamu dufite umuzamu mwiza dufite median nziza dufite muri attaque heza cyane narishimye kuba APRFC ikinama abana b'abanyarwanda bakunaga gusuzugura cyane bagasuzugura abafana nibasuza abafana nibabe freste batsindwa batsinda ariko twishimiye kubona intsinzi y'uyu mwaka Nyiragasazi umufana wa PFC akaba n'umunyamuryango wa Online Fan Club Zone ya 5 turagushimiye cyane nk'umufana TV urakoze Eba turashwanyaguze